You know about erosion? Akubuntu urambaza iki mwana? Hanyuma se nyiramwari ko ngusanze mu byago urava ukajya aza kugushakira n'icyomuro ndaje ahubwo mbikore mu mwanya muto ibi ntago bigoranye cyane kurihira rike mu mugi turasimbuka buretse ndabona ndabona kimenya mpamagaye mu mugi akazi kimenya ejo mu gito nanjye akazi wihangane ibi turabimenyereye twari amahoro mama gusa nuko bari bandangiye ngo hano hari inzu ikodeshwa icyo cyari kinzanye se mwana wanjye sinzi ko byapfa gukodesha Mama, Bishi, Ninga twatwa ko nsanze nzuzanye. Sawa, oya. Reka mbe ngiye mu nzu, mbe ni ruko ntunganye. Sawa, mama, sawa. Ego. Nkangire mu nzu. Ah. Mira, nyine ni gipapo. Ngahuze ibyo mbomba mutume. Now he's a girl's amnibus. Ngo Sandra rwoye kanse kanse uyu we ntago bishoboka mu yo mu ngongo mama Sandra abahe koko Sandra ko namuguze Sandra yagiye muri Canada. Mbega ngo Sandra aranyicira umutima we. Ko bimbate muri filime uza winyuzwa ubugira ngo rebe ko muze uza ubibarire ko se. Sawa gatoki kandi. Iseri byose reba. Bose ndagitaha. Ubwo ni ukugira ngo abanzi banjye barimo kuza hano mu rugabo. Njye mfite inganda. Ndagira ngo umenye neza abanzi banjye icyo bashakaho. Aciye igihe kinini cyane tutabonana. Gusa ndishimye cyane mbonye muri amahoro. Yabaje kugira ngo twuzuze gahunda yacu twatangiye n'ubundi dukomeze dupange bije y'ubukwe kuko buzabera ahantu hamwe. Garahanjye. Ariko koko bajya bavuga ngo imiryango y'iki gihe. Urifata wowe ukagurisha inzu uzi neza ko badusigiye turi babiri. Urifata uragurisha nk'amagabo. Umugabo se wumvaga ko ari mu ijuru ugiye cyangwa. Ndese by'ubuzima guhagarara ibyo birandeba nakoze ibishoboka ibyo nari mbashije nagukorera buri kimwe cyose nanjye nagombaga kubaho neza sasa mubona mubwiye ukuntu ibyo staff z'umuti zifasha kandi umenye ko njye wize ikintu mushinga duce bugufi kubanza batanatubona nubwo namize neza ndakwizeza ko nzabikora baraho ariko fiston ukongera imbaraga Dore, sanırım bu iş.
ako se wowe kuki ukunda amaje she nabonaga rera ko tari ryanje rasanga rimwe ryanje ariko wowe urakuri ya yakuru ariko se kado wowe wabuziranye nuri ya mugabo kunabonye akuzanye muziranye ikwabura hazi ndahazi bose ndahazi kumbona ari umuntu usa n'uwari warananiranye kuva kera nabonaga nyine arya aba nako nyine yabaga wagipadiri numvaga ibi banatazabishobora ibikize wabonaga atazashobora nenge numvaga atashaka umugore no yigira twumvaga atazashaka rwose kubera sinzi nyine yabagaho gisonga rero songa rero se ni gute nyine yiberagaho gipadiri kwanza ibyo tubyihorera nyibwirira kado ubundi wabo nta mitungo arahafitiye eshanga uratuje cyane rwose ifungura ikarase ukaba wirebera ka filime ndukunda du filime cyane ndadukunda ariko ndana n'ibindi mu bitekerezo ko ngiye ahora bimpisha mitungo iyo nibuka n'inzu yari yarasigiwe n'imiryango na ejo bundi barayigurishije we na murumuna we niyo yonyine nababonanaga umutima ni waruri hamwe ishanga aba watekerezaga kuki cyaguhugije cyane mwana wanjye rero buriya nk'umuntu mukuru uramba mfite impungenge mba ndi gutekereza ibijyanye na buno bukwe bwawe turi kwitegura mwana wanjye yonyine niyo bagiragamo nkubwiye iyindi naba nkubeshye iyo niyo yonyine nabonaga njye rero najyaga mbona ari ukubimisha naho ubundi ni uko bimereye mbifate gutyo rwose mufate uko ari nshanga hari ikibazo se cyaba cyabaye mu bijyanye n'imyiteguro y'ubukwe bwanjye mwana wanjye humura nta bibazo birimo ahubwo ni uko hari ikintu natekerezaga ko twahindura ndumva bikaze isimbi kuba nta kintu akora kuba nta kintu agira atu ariko ni uwawe nicyo nshakiraga nigendereza genda yashanga mbwira rero turebe icyo twahindura nta kibazo rwose mbwira tuganire tubiganireho bi turebe ko byacamo ya mwana wanjye rero ibi kibazo numvaga na ibyo twahinduramo ntabwo ari byinshi ndi kwifuza ko iyi nzu nyuma y'ubukwe burangiye wazayimukamo ukajya ahantu heza hafi n'umuhanda aha ntabwo mbona ni mu giturage ukuntu ntabwo hajyanye n'icyerekezo turimo mwana wa yashanga ndumva igitekerezo cyawe nanjye cyari kindimo kuko nanjye ahantu harambangamira cyane ndaza kubiganiraho na sheri gusa nibyo nanjye ndabona ko bikwiye kuko uri n'umuntu mukuru nyine ugomba kuduhitiramo igikwiye nk'uko natwe twakibonaga ubwo turabitekerezaho tubikore ubundi ndakeka nta kigoranye kirimo rwose nibyo rwose ibyo numvise ari byo ahubwo shanga wanzanira ka gapasi kari hirya nkatira agashati kanjye nkajya ku kazi ndabona amasaha nayo akuze ya nibyo mwana wanjye udakererwa akazi urakoze cyane shanga Salamu mako. Salamu za. Meze bite? Salamu. Naona wasiri mtu. Salamu bana mko bitare aho mko njani mmoja. Ah kasha mwana wangu mukozi wawe. Nzakora utuzi tubiri koko. Nzakora akazi ku bizamu mukorere nako guteka, mukorere nako kwanuri. Mwana se sobe, tugomba kubikora kuko nabizi gahunda dufitanye. Yee. Ntabwo ari ibyo byamaze. Ereya byarangiye nawe nakubikiye amabanga menshi namaze kumenya ibyawe byose kandi nawe ntabwo ndagushimisha kuruta kuki wowe wanshimishije kuruta
Uzanye sheri wawe singuyu wamubonye
winjire nje nabo namuguze ubwo urafata icyumba urukundo gusa urafata icyumba n'umugabo wawe nanjye ndafata icyanjye twa ikise nanjye nabo mwaza hasatu ndahaha iminjuru twariye kera twariye kera tuzaba amafaranga arahari amakashi arahari nje mbanguka ndabaye nje imisuri giye konde bamunze toka ushi mujya tu toka bashenze bane cyane nigunze kandi wasanga makoga nawe ari wenyine rwo mabusha daha koga bana kaje kumera kidamage kandi nanjye ndi hano wakitunganye agenda amubaza ku bintu nsigaye nanjye ngira isoko ubundi nari ngiye kubimubaza habura gato abangize isoko ndebe ko nari ko co irondo naryo tazacisha mu ijisho ariko Azo nuka nka ruwa juza neza pana Asa kwa imbuti Mbandi nje nyine ntago mba menyera uko ndi bubona ne numuntu Hatsire ko kuzoma Nyine narinje kukubaza Mbazi cyese Kamwe se ngiye bagirwa Si nawe ntabya ubundi uko wigira wa fe Harya turi buteke inko ku imunsi Nene nabo nyuma bushara izanye ku mwana I have a lot of people. Kuvuga ijambo ngo ndashaka ibintu ndabinani akwitekereza nk'azagenda n'ibindi ntamukobwa ntazancika kidamage ntabwo agomba kundyana umva ndayishaka telefone yariri ku meza ndasohotse ndayibura telefone y'umugore wafashe kumba nari kumbaza telefone eh nka yanjye yisine njewe nkafata telefone njengera telefone yanjye nkoresha njengera smartphone yo mu rwego aka kanya kandi nta nubwo mwarengire ngo nayibonye telefone ibintu byose byabaye telefone ifite amacyo niyo yabwira igiceri cy'ijana Barise badufa niba fata telefone iri wa fimbo wasaye bazayitwara muragaruka ho mugiye bo bazayitwara muragaruka yabonetse urabyo muyinjye cyane mureko nubundi je namubonye nyigera hangahanje rwose kuri mu ushita bwawe ngo ni telefone ha muntu uri buyinjiremo Ah, Sherry Jones. I'm a curry miss. I'm a curry. Yes. Miss it. You don't need this hour? Hey, yeah.
ntacyo uri gutangaza muri iyi minsi mero imyiteguro y'ubukwe urabibona utuntu mbangenda ngora gake ndabona uvuye guhana gakote yego kabisa ibintu birimo neza Dieu donné uyu ni mushiki wanjye uyu ni sheri wanjye urabizi ndabizi avuye kwiga muri Kenya ejo bundi muri Kenya aba yaje ngo adufashe mu myiteguro y'ubukwe bwacu ya akufite mushiki wawe mwiza nakwibwire rwose arakuze nta kibazo ndibanyita Dieu donné abanda afande nziranye n'umufamilie Ok, nanjye ni TWESE Jessica. Jessica. Jessica nakazina keza. Murakoze cyane. None Gerard rero ni byiza kuba mbonye sita wawe kandi nawe mukaba muri kumwe muri mu myiteguro ibintu ndabizirikana ngomba kubikurikiza rwose nta kibazo urakoze cyane Dieu donné sawa sawa reka tube tugeze ngamwe mwe mugiye gere mu rugo sawa mugoroba mwiza sawa sawa yego Rero nkuko mubibona ubu twatangiye kujya show twagiye pora pora mapejo pepre mar remember subscribe and share on YouTube channel tuba dukeneye ubufatanye bwanyu kabisa mudukorere dutwika abanzi kabisa twimanukire icano ni Tayo D TV haba hari imizigo ya danje mukore mukoreshe ya na subscribe ntiwibagirwe gukora kunzogera